Bashinze amajosi bageze bate uzi ikibazo twari dufite cy'abantu ubukwe bwababuraba hanyuma afyede nari muzamwamaye mucya abagize nyamaye yusa amaboko ntayahari ku buryo bakandagira kikamanuka kibazo se koko kuba yaguteye iteka ikaguha urugo nibyo biguteye kwaza wambaye ubusa imbere yawe ndi kubona abagabo birukanze icyuya cyabarenze bari kwiruka kuki kumbwa noneho mbonye bayiciye aho ndavuga nti imbwa nari nzi ko nta konti ryayinanira kabisa none iragaramye barayica kabisa irarikaze imana irambwira ngo gaspari ndi karamye uko ubonye iyo mbwa ikase konti rikayinanira akaba ariho bayiciye imbere ya buri umwe wese hari ikona badashoboye gukata mu buzima bw'umuntu hari ikona batabashije gukata buriya iyo ugeze ku iseta uretse Yesu gushoboza gukata iryo koni nta kindi ubushoboye gukora iyo ugeze mu bupfakazi uretse Yesu gushoboza gukata iryo koni ngo utazandagara nta kindi wakora iyo ugeze mu bupfubyi uretse Yesu gushoboza gukata iryo koni nta kindi wakwimarira iyo imiryango ikuvuyeho imbaraga zishize n'akazi bakakwirukanyeho uretse Yesu gushoboza gukata iryo koni bagushungera Imana ishimwe ishoboza abantu gukata amakoni irambwira ngo burya turarya tumaze kurya turasenga maze umwe mukuru uba ari kurangiza mu wa gatandatu igisenyi mureza aravuga twumva arahanuye atumva mugaragu wanjye kandi ubwo ndivuga papa ndabizi ko ntacyo wibitseho ariko weho nabana nzabagaburira murye kuruta iminsi yose mwariye uhereye ubu tuvuganye nohereje ibyo kurya abana bagomba kurya humura none nosha madamu ariko nibirira biri kumanuka ndayiwe izi ko ndi ntakigenda koko ndi sakindu mana ndi sakindu ere gushobora guhura n'abantu mu nzira bifite inzu ukagira uti wewe yaratabawe naho indara ryamyemo izwi n'uburira araramo mana ndagushimye nta ndara udasangamo abantu zaburi nshya haleluya dushimye kristo umwami n'umukiza wacu kuko tukiri amahoro imana yacu nishimye nababwiye ko nitwa semajeri gaspari ndi pasiteri naturutse mu ruhengeri ni mu rurembo rwa muhoza ubwo rero arabambaza ni semajeri ni semageri ni urumva ni uruzina runafifitse ariko ngo izina ryanjye riva ku gihingwa cy'amashaza navutse iwacu barimo gusarura amashaza abakiga ntibajya kurerera ubatiriwe ubwo avutse bari gusarura amashaza nta ni semajeri tayari riba ryarangiye ntarindi uretse iryo Yesu yantabaye akanyiyitira gaspari naho ubundi ni semajeri rero nagucanze wavuga semashaza hari ikibazo kirimo buriya mwana w'imanu uturaguhimbaza kuko wemeye kujya ku musaraba na ntabwo mbahaye to ubwo rumva nangize se mwana w'imanu uturaguhimbaza kuko wemeye kujya ku musaraba mwana w'imanu uturaguhimbaza kuko wemeye
kujya kumu sarawa curanga nanye curanga ndatangira rukugize Manu, uturagu imbaza uko wemeye kujya kumu saraba twarahohowe kubw'amara so yawe dutegereje kuzabana narera Mana w'Imana turaguhimbaza uko wemeye kujya kumu saraba para wowe ubwo amaraso yawe tutegereje kuzabana nahera tuzabonana nitugera mu ijuru tuzabonana nitugera mu ijuru nzabahobera nitugera mu ijuru nzabahobera nitugera ijuru tuzabonana nitugera mu ijuru tuzabonana nitugera mu ijuru nzabahobera nitugera mu ijuru nzabahobera nitugera mu ijuru
bahobera nitugera mwijuru. Haleluya. Indirimbo ndayikunda cyane. Indirimbo 97 ndimo babacengezi barashe. Turasana n'abaririmbyi bacu hatasha abaririmbyi 70 muri korali nabagamo. Dusigara turi batatu. Ubu rero iyi ndirimbo nayiririmbye ni kuvuga ngo ntituzongera kubona imibabaro. Kugeragezwa bizaba byagize bite? Mubona binaniza abagenzi, tuzabisiga twigereye mu ijuru. Hari inshuti zakuye mu mubiri zatabarutse kandi zaranesheje. Imana ibahe umugisha mwe mwese mwateranye mu nzu ya Data. Ko dusoma ijambo ry'Imana. Nanjye ndashima Imana ku bwa mushumba wanjye Gakwaya, mushumba w'ururembo. Nakunze kuvugira ubutumwa mu rurembo yarayoboye mushumba Imana ibahe umugisha. Ngiye kubabona nshima Imana. Ko dusoma ijambo ry'Imana mu gitabo cyo kubara mu bitabo bya Mose, igitabo cyitwa Kubara, page 65, bice 33, umurongo wa mbere, mu isezerano rya kera haranditswe ngo indaro zo mu rugendo rw'Abayisirayeli pere muri Egiputa ukageza kuri Yorodani. Indaro zo mu rugendo rw'Abayisirayeli uherewe muri Egiputa ukageza kuri Yorodani. Ni kuri Yorodani, ntabwo ari hakurya ya Yorodani, kuko abari hakurya ya Yorodani abariyo bagize bate yemwe. N'urugendo ni indaro zabo kuva mu Egiputa kugeza hehe? Pepero muri kumubwire ngo ntabwo turambuka Yorodani, ntabwo turambuka Yorodani, turacyakuno ya Yorodani. Cyo kuri wacu ni hehe? Ni hariya hakurya, hariya hakurya, hari ibyiringiro hakurya y'uruzi na rupfuruwayo. Hariya hakurya n'umurwa w'abera, hariya hakurya tuzarukira. Izo ni za zamani, izo ni zamani. Ahamba nati ahamba natwe kadusome guhera ku murongo wa mbere. Za zamani, za zamani. Ngiye gushima umusaza. Umuntu wabyutse saa 11 akagera hano saa 12 hafi saa moya, urumva atihuse se? Hari korari iwanjye, mbese n'abajene kimwe n'abangaba twajya turabaha indirimbo bakazibagirwa, twabaha indirimbo bagiye kuririmba bahagera bakibagirwa iyo barepese. Abayobozi bagenzi banjye barambwira ati rero ukabyara iyi korari tuyihagarike, iyi korari ntigishoboye. Kuba bageraga imbere twabaha indirimbo ngo harya twarepese iyi ngo nanjye nayibagwe ngo diri ngo watwibutsa nadirije ngo bose ngo murabona murayibagirwa bari njye ubyibuka ngo mwebwe munyibutse ngo maze mbadirije bakaba muri ibyo tugashaka ibyo barimo. Duhitamo rero kubakorera akagunya, twumva twabahagarika. Turi mu nama turavuga tuti turabahagaritse rwose, iriya korari niyiveho, abashoboye bazajya muri korari zishoboye nka za Penuweli n'abandi, ariko rwose ibyo guhora baradukereza ntabyo. Tuvuye mu nama kuwa kabiri ati se none ko dufite igaburo kuwa gatandatu none bazaririmbane, rero kuwa gatandatu muzareke baririmbe ubwa nyuma, noneho ku cumweru muzatangaze ko twabarangije. Noneho babi twakoze inama kuwa kabiri tubyanzura muri paruwasi ko tugize ute iyo korari tuyikuye. Kuwa kabiri nimugoroba umwe abatuvuyemo ababwiye no mu rusengero batangira ibihe.
mana korari yacu korari yacu mana gusenga kumukiranutsi kugira umumari yasenganye umwe korari yacu mana barayemo kwa gatatu biriwemo barayemo kwa kane biriwemo barayemo ari gusengera korari kwa gatanu mana yabwira ngo nabumvise mugende korari yanyu ndiravaho kwa gatandatu rero baje bakubise mwine fomo abandi turi kunosha na tote muradutesha umutwe ubwanyuma ye ani handi twagize noneho rero imana yari yababwikorasi bararirimbira mvuti rero impamvu baba hagaritse ngo muveho n'ugutinda kwanyu none ikorasi muraririmba yitwa gutya kandi ndabashoboza ntimurongera kuyibagirwa igishoza umuntu akibuka ni nabyo bimutera gushima Imana ikwibutse kugira ngo utagira ngo uriho ku bwawe ikwibutse ubone kugwiza amashimwe abantu be mana we uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukorere mana we murekeraho wewe murekeraho muri ku barahageze rero noneho ubwo aruyoboye gahunda arambaza ati tureke kubaho indirimbo tubahe nyuma biragenda bite numva rero mubahe mbere bat mbere baratesha abantu umutwe barahava giheki none nyine mubareke ariko ni muzika nari bwo bwanyuma buriya mubareke baririmbe twabahaye indirimbo uwo waruye baravuga ati dore kandi ya ngeso yanyu turi ku masaha nimutinda korari moriya muhite muririmbe muhabasange muhite muririmba ntibyabagusha baraza iyo bavirimo neza ntagipfa kubasitaza bageze imbere bya bindi byo kubwirana ngo munyibutse ntibyari birimo bahise batera ikorasi ngo umwe abateye ikorasi bwangu turamakompora turamasasu y'Uwiteka ku murimo wa data turi bifaru turamakompora turamasasu y'Uwiteka ku murimo wa data turi bifaru bararirimba barahimbaza ngiye kora mbona ahubwo iteraniro ryose riranyeganyeze urumva uko bari kuzamuka mbona abantu bafashwa nanjye nkagenda mbivamo ndirekata ntabwo nabahagaritse nge singa ibirimo rekata ntabwo nditambika amakompora ntabwo nditambika amasasi y'Uwiteka ntabwo nditambika ibifaru bya Mesi aba ni ibifaru rero umuntu uraririmba afite imyaka 70 na 80 weho muri 20 bimaze kugucanga ku murimo wa data muri ibifaru katujya twasomye gusa Imana ishimwe icambika zaduherezo nk'iryabo basaza bamushumba bakoreye Imana bakiri bato imvi zikaba zibaye ururuyenzi bagihaguruka bagahimbaza iki Imana biteye isoni ku Penuel ishima utayirimo kandi uri umuririmbyi wayo baraseba baramwara babipanze bahubutse ntabwo bamwara kuko iyo bakorera ni inyama ntabwo bishoboka wewe reka dusome izi ni zo ndaro z'abayisirayeli ubwo bavaga mu gihugu cya Egiputa ukageza uko imitwe yabo yari iri bashorewe na Mose na Aroni Mose yandika indaro zabo uko yabitegetswe kugira ngo batazibagirwa indaro bagize bate baraye izi nizo ndaro zabo nk'uko ingendo zabo ziri bahaguruka Ramses mu kwezi kwa mbere ku munsi wako wa 15 hajya yikonserine tangiye ku munsi wa 15 manza biri guhura ndakomeza ku munsi wa 15 mu kwezi kwa kangahe kwa mbere abayisraeli bavayo bashinze amajosi
mu maso y'abanyegiputa bose basiga bagihamba imfura zabo zose Uwiteka yiciye hagati yabo muri bo no ku mana zabo Uwiteka ari yashoje yasohoje amateka zikiriyeho nuko Abayisiraheli bahagurukira Musisi babamba mahema Iskoti bahaguruka barahaguruka babamba mahema muri Etimu aho utayi butangirira barahaguruka basubira inyuma bagera Pihorati iri imbere y'Ibesereri Foni babamba mahema Megidari barahaguruka imbere y'iha Herodi baca mu nyanja hagati bagera mu butayu bagenda iminsi itatu mu butayu bwa Etamu babamba mahema Imara barahaguruka bataherimu hari amasoko 12 n'imikindo 70 babamba y'amahema barahaguruka babamba amahema ku nyanja itukura barahaguruka babamba amahema mu butayu bwa Ezini ko bino bintu manza ari birebire barahaguruka babamba amahema yewe urumva bishoboye akomeze mbonye ari byinshi umva hari ibintu soma ukumva kabisa nawe ibi bintu ntahura bihera aho baraye ndi kubona ari ndara kangari ukomeze usome nugera no mu rugo manza utarabirangiza keretse nka nimugoroba mbere twanganiriye kubyendereza abagenzi ariko noneho ntabwo ariho dusomye Imana tubabarire guhindura ariko iby'iwacu bigenda bisa n'uko data bujagiza ibyacu si urumva hari abashobora b'abahanga bapanga inyigisho z'umwaka wose kandi bakabishobora bagapanga bati tariki iyi niyi tuziga kuri ibi ariko twebwe data aravuga ngo mwumve uko mvuganye namwe nose ubwo kandi ni ibya data si ibyacu nuko tujye kuri izi ndaro rero baraye aba ni bande bari bavuye he baharaye bavuye he bahakoraga iki Yosefu mwene Yakobo abwira bene si inzozi yarose ati narose imiba yanyu yunamira umuba wanjye nungerando tukwezi n'izuba n'inyenyeri cumi n'izi binyikubita imbere urinda ijambo ryawe mana ngo urisoze imbabazi zawe nizo zituma tudashiraho Yosefu bene se baramupinga Yosefu yore baramurwanya Yosefu bamujugunya mu rwobo Yosefu bene se baramugurisha Yosefu nguwo muri Egiputa Yosefu mu rugo rwa Potifari muka Potifari aramurarikira Yosefu nguwo muri gereza Yosefu mu giterane cy'abantu asobanura inzozi umwandi yarose Farawo amwegurira ubutware mu gihugu cye bene se bajya kumuramyaho mu Egiputa ariko manura indi jambo ryawe ngo urisoze ibyo wavuze no kubikora uzabikora murekeraho turashaka kumenya surusa y'ibi bintu izi ndaro n'iziki byaje igihe cyarageze rero Yosefu arapfa na Farawo wamuhaye ubutware arapfa Abayisiraheli bajya ku kiboko abarokore bazi kubiririmba neza babaye mu bubata hariya muri kiriya gihugu cya Egiputa aho babaga tugiye gusura Isirayeli narahabonye mbona umubabaro bababaye ni umubabaro nyawo pe urebye biriya piramide biri hariya ukareba uburyo bavunitse ariko mana
ni data wa twese mwiza azinegenge zacu chokora kwaradukuya kuya aturinde satani barabadiha rero barabakubita barabica ariko icyo nkundira imana nubwo bari barababaye yari ifitanye ibanga nabo yari ifitanye ibanga nabo ahari ijoro ryararira umuntu bwaca mu gitondo umuntu zikagira zite baba kubita aho biherere nk'abadamu babo hari igihe cyageze baravuga ngo ubuzaye umwana w'umuhungu wese bajye bamwica anaribwo Mose yagize ate yavuze imana iri yaranje jya yiyaranje imana ifite ubundi buryo imana ifite ubundi buryo ibyawe byagucanze imana ifite ubundi buryo imana iri yaranje abadamu b'abayisraeli ibaha imbaraga inda yabimufashe agatangira ati mama Chantal we imana itihumura uri kubona bikomeye ariko nanjye ndi kumwe nawe bagatangira ikorasi bakagira bakaririmba bagahimbaza abanyegiputa bari gucunga ngaho umuntu aravukira none akaba aravuze ngo haleluya umwana akaba yageze hasi batabo bantu bavuka bate ikibaha imbaraga mu bihe bidasanzwe cyane iyo kiragera barahangayika ariko imana ikabasanga ikababwira ngo ni ukuri nzabajyana mu gihugu cy'isezerano k'imibabaro itubanya myinshi ibyo si ibyanyu ni njye mana igabanya umusoro bati none kamabuye tumereye nabi humura hari igihe cyo kurira ariko hari n'igihe cyo guseka isaha iragera iyo mu ijuru iriyaranja ntijya ibura uko ibigenza nimutabura uko ibigenza bakavuga batariko mana uzatunyuza he uzadutabara uciye he ko farawo ari umuhatari n'umuniga tuzamuceka dute yesu we mana itumva ni njye mana iri hejuru y'ibinyembara farawo rero isaha iragera imana iri yaranje arizamura imuteza ibikera arizamura imuteza intuza arizamura igira gutya kugeza ubwo fayinali abana b'imfura bose icyavutse cy'imfura cyose ibiki byose muri iragira irangije ibwira abayisraeli ngaho ngaho mugende ngo bavayo bashinze iki amajosi imana ishimwe bavuye bashinze amazosi baravuga bati mana we ni ukuri kose icyo gihe narashaka ngihangayitse mana naravuga ngo nzabona umugabo none imana ishimwe undi mama bobo bavuye bashinze iki imibabaro n'ibindi barabita shira ubwoba bose baragenda barataha muri gakondo yawe wavuye abana mu mugongo ikoreye udusambi bashoreye amatungo bashira ubwoba barataha muri gakondo yabo avuye mu bashinze iki urajya se umuntu yarangije nka kaminuza ahubwo yasohotse byibura wenda yatsinze igizeta natsinze nyine cyane atangira kureba nk'umuntu ufite diplome nyine nize rwagitima ukagira ngo amenyo y'imbere yavuyemo kandi yarashoboye kuvuga nde iyo umuntu nyine ari kubona inkwano bamaze kuzitanga iwabo nyine ntabwo shera araza ngo tubipange ariko buriya numva mu kwa gatatu uko buzaba bwabaye ashinze iki iyo umuntu ariko inzu barije amafite imwe
hanyuma hirya anga mukiri muri hari mafite okay iri anzigeretse nko hepfo gato uburebi wanje bavuye bashinze amajosi bavuye bumva ibintu bisobanutse ariko batazi ndaro bazagera bata buriya kuva hariya muri Egiputi kuva muri Egiputa hariya kugera mu Isirayeli uziko twakoresheje amasaha umunane amasaha arindwi muri kwasiteri ntabwo ari indege yatuvanye hano I Kigali tunyuza muri ibyo bihugu bindi ariko kuva mu Egiputa tujya mu Isirayeli twagiye n'imodoka ya kwasiteri amasaha atandatu ubuvuye mu Egiputa ugeze hehe mu Isirayeli ugira se ngo akama 40 yose buriya bari bari kuba bati mosherami uretse aba baviena bakecero baratutinza ubundi bari basanzwe bajye bene Yakobo ntuzi ko bagiyeyo Yosefu akabihisha bwa mbere ati ko muri abatase bati ntambo turi abatase akabaha ibyo kurya amafaranga na ibazanye nakashira mu mifuka bageri wabo bagasanga n'amafaranga bayagaruye ibyo kurya babimara isati none ubwo musubiyeyo mujyane n'amafaranga yandi mwasanze hehe mu mifuka nandi murahahisha baraza barahaha nibwo Yosefu yafashe mwumwe aramufunga muzanzanire umwana wanyu bati rwose umwe inyamaswa zaramuriye karumuna kacu nako gasigarana na muzehe naho niko karumuna kande ka Yosefu na Benyamini niho bari baravutse kuri Rasheli burya karya ka Benyamini niko kari karumuna kande ka Yosefu ati noneho rero yishakira karumuna kariko ubwo aravuga ati uyu ndamufunga ako karumuna kanyu muzakazane bati ko papa atakwemera bati nimutakazane uyu azaheraho baragenda bagezeho babwira si none se babwiraga se batagezeyo ni hafi baragenda yisati rwose ngo mukajyane ariko mu mujyanire n'uyu mutsima wenda hari niba ari umutsima w'ingana nashaka ariko ntabice akabona bakazanye arabahahira barangije bafata igikombe cya Yosefu bagishyira mu mufuka wande wa Benyamini barikorera baragiye bageze abakurikiza ingabo kuki mwibye bose ati ntabwo twamwibye rwose tuye kubasaka aho turasanga igikombe cya bose kiri mu mufuka we arahita asubirayo tuzamugira imbata none Yosefu wishakiraga karumuna ke ngo biguma barasatse basanga igikombe kiri mu mufuka wande wa Benyamini ka Benyamini bagasubije bo babandi bati data yakwiyahura nta kuntu murumuna we twaba twaramugize ngo na karumuna ke kabe kageze ahubwo twese twajyayo hehe bagezeyo niho Yosefu yabibwiye arabwira tumva ndi Yosefu data araho ndi Yosefu data araho murumva hari hafi nabo rero bahagurutse bashinze amajosi bari kuvuga bati mwosherami abaviye n'abakecuru bazasanga twabatekeye gahunga na capati naho ubundi mu minsi ngawe mbese nk'abantu babaroho turatugezeyo naho bazarara indaro batagize bate batazi mureke mbabwire mbere gato ya corona ujye kumukumva abantu benshi bapfaga ibitagira umumaro umuntu akaririnda ageza atya ngo kakahitemo kanywaho umukara n'indirimba akayoberwa igitera agezeho ngo ari kwerekana iki ishinya undi nawe akaririmba asa n'uyishimimwa ngo ishinya yiratukuye nawe mbwirara ishinya itukuye niy'umukara ibyo bya abantu babipfa koko noneho rero undi akaza ati ngiye ngomba kogoshwa nk'abantu basobanutse akogoshwa hano ukabona hano biragize birazengurutse yajya kwantona ubwanwa bugasunika mikoro ngo ni suna ukabaza se niwacu uhageze suna imana iritegereza umudivantisi yararimye ngo ibyo twari twiteze twari twapanze koronavirusi ndi warurimo imana iravuga itumva rero ayo mashinya izo nyogosho z'abasitari ni iki ni uko gupfa mu kanwa mutiyaremye ko mbereke mwese ndahita mbambika agapfuka
Ela rima. Para coisa isso. O animizaguru kukabica maba. Bavira musisi bashinza amajosi bageze bate uzi kibazo twari dufite cy'abantu ubukwe bwa baburaba hanyuma afyeze nari muzamwame mucya abageze nyana yuta amaweko na yahari ku buryo bakandagira kikamanuka kibazo se koko kuba yaguteye iteka ikaguhurugo nibyo biguteye kwaza wambaye ubusa imbere yayo nshuti y'umusaraba ubwo bwiza bwawuje kubwerekande ko bufite nyirabwo abagena ya kono kono aba bahungu nabahera ukabona bari gutambutse abana barahagarara imbere y'umushumba koko nimba mwana ukibaze haya maniga ukibaze na imana bitumva rero ibi ngibi ndibyagira iravuga iti kugira ngo mbereke ko byose bishoboka urajya urasezerana wenyine wenyine ye kono kono kugira ntanu uravuga waheyese ko yaba ari mu rugo kubera korona uzibeshe imana bavuyira musisi bagiye kubona babona kugera Isirayeli baraye iramusisi ngo hari aho bageze ngo bagera twasomye indaro nyinshi ngo bagiye kubona ngo babona bageze mu butayu burabacanga ndashima Yesu korona gahunda yaguma mu rugo ya mbere yabaye mfite ibihumbi birindwi gusa mu mufuka ubwo ibyo gushima harya byabaye bikeya ayayayaya nyina wanya bari kugera mu mwanya wo gushima ko n'umuntu ari guhaguruka buhoro kivyaguka kivyo gushima bihari mwaretse tukajya turayishima gahunda yaguma mu rugo ya mbere yateye mfite ibihumbi birindwi mfite abana batanu muri secondaire n'umwe uri muri kaminuza ndashaje noneho umwe yiga ikigali hano za ikigali ukase gutya zakaje vuba hariya abandi undi yiga igisenyi undi yiga muri burera undi yiga zakibuye uko ari batanu bose ye kwanuma ngo abana bose barataha ndavanti rero Yesu uwi ikigali wenyine muhaga itike y'ibihumbi umunani uwo ku kibuye se uwo ku gisenyi wazaburera araza ati nabantu mamana niba abantu badaseba semajeri ndasebye niyo ibyo kurya byose ikibazo twari kuzicirwa n'inzara hamwe ahubwo abana banjye bagiye kugwa nzira mbwira madamu ni ngwino dusenge madamu sheri kutari kohereza abana amafaranga naho naraye indaro nta indaro ntagize ute ntabashije bwira mwene so ngo uretse uwiteka utabara hari indaro warara buri wese akagushungera uretse uwiteka utabara hari indaro yakwerekana n'utara gusetsa akaguseka njya mu nzu mbwira Yesu ngo Yesu ni weho nkorera amafaranga nari mfite nari nayaguze ikibanza miliyoni zirindwi ngo ndi kugira ngo nanjye nsobanuke nayo iminsi yo kwerekana abasobanutse n'abasenzi yaje tugiye kurara indaro ku buryo buri wese guma mu rugo mu gitondo guma mu rugo nimugoroba guma mu rugo kandi guma mu rugo ntabwo ari guma mu mudugudu ntari guma mu isibo ni guma he ndi gusenga numva irambwe ngo ni ukuri ndabizi ko aho uri ntacu kicishoboreye ariko ndi Imana ishoboyeho muranda gutabaye ndabani Yesu wenda uzantabara kera ariko abana barabasezereye ye kumva numva iyo mu ijuru ikoresheje leta y'ubumwe bw'abanyarwanda iravuga ngo itanze imodoka zo gucyura abana ndavuga nti Yesu mureke mbabwire kiriya gikorwa cyonyine leta yacu irakabaho iteka ninjye yatabaye abandi mwari mwishoboye ninjye yatabaye abana pa bo leta iduhaye imodoka muri eshora ngahe nayo
anaburi wese nyine dusanye mwaguze inyama ni firiti abana se babazi ndari wabo baraye ku mutima nti mwari mugiye kugwa ku gasi none iyo mwijuri ratabaye ngera madamu nti ntaya dufite gusa genda uyagurire mwabana ibiro bingahe by'inyama n'ibiro bingahe by'umuceri ubundi baze twipfire ariko iyo mwijuru ni data wa twese mwiza baraje bakigera mu rugo turabakiye tumaze kubakira nyine bararindanye ndavuga bana banjye muze dusenge imana imana irakarama irabazanye bagejeje hano nta buryo nari mfite bwo kubazana ariko iyo mwijuru ikoresheje leta mugeze hano turarya tumaze kurya turasenga maze umwe mukuru ubari kurangiza mu wa gatandatu igisenyi mureza aravuga twumva arahanuye atumva mugaragu wanjye kandi ubwa ndivuga papa ndabizi ko ntacyo wibitseho ariko weho n'abana nzabagaburira murye kuruta iminsi yose mwariye uhereye ubu tuvuganye nohereje ibyo kurya abana bagomba kurya humura none nosha madamu ariko nibirira biri kumanuka ndayiwe izi ko ndi ntakigenda koko ndi sakindu mana ndi sakindu ere gushora guhura n'abantu mu nzira bifite inzu ukagira uti wewe yaratabawe naho indara ryamyemo izwi n'uburira araramo mana ndagushimye ntandara udasangamwe abantu ntandara udasangamwe abantu byabacanze uri imana itabura guseruka nibakumpera amashyi mwami wanjye noneho rero turasenga ubwo imana nyine imaze kunyura muri uwo mukobwa wanjye witwa Rehema noneho mbigisha ijambo rivuga nyine nshaka ijambo ndabigisha kirishaka numva umuntu arampamagaye najya gusoma ijambo nkumva arampamagaye ngakupa telefone najya gukomeza akampamagara none ndava ntimwihangane nitaba uyu muntu arimo kundesha umutwe halo wi uri kibungo se ntireka da njye ndi musanze bengere ngo yarani no kundesha umutwe yageze ndongera mu kugira mbona nongera arahamagaye arahamagana ariko si umuntu ko namuhakaniye nshaka yiki halo ati yewe ni karame atuwo nashakaga hari ikibungo ati ariko nawe numvise manzuri semajeri ntindiwe ati yo ati duherukana kera uri kutwigisha ijambo ry'imana karugira ati none rero wo nahamagaraga kubw'iyi minsi twinjiyemo ntubwagiye kunsaba kandi nanjye ntacyo mfite nshaka kumukupa ati alo ni yego ati nyine nashaka kumugirira neza kubw'iyi minsi ubu ni ugufashanya turabona ibintu byakomeye none nawe numvise umwuka mbata ko ihangane mushumba turabizi ko rwose ntacyo mubuze ariko ihangane nkugerewe w'umugisha ku mutima ndariko sha aba bashumba nimujye mubafata neza icyo mubakoreye data azajya bishyura nyihangane mushumba rwose turabizi ko Yesu yabagiriye neza mufite n'amafaranga ariko reka nkubwire ibyacu Petero yaravuze ngo ifeza n'izahabu turi basakindusha urumva cokora icyo dufite ijambo ryavuzwe n'itabasha kubesha twakwaturaho umugisha ukakubaho n'impamo y'Imana ati rero mbabarira wihangane nubwo nkugoye ujye kuri butike yabikwegereye nkubwire utuntu wafata ku mutima ariko n'amuhungu uburangoye kandi ugiye kumva ibyo kurarira birabonetse narahageze mpereza telefone wari muri mu mangazini nkajya namva mvuga ngo ku mutima ariko se ibiro bibiri by'isukari bigiye gutuma nica amasengesho koko yagira vuba nkagenda nagiye kubona mbona bafashe umufuka w'umuceri w'isukari ibiro 50 afashe imifuka 4 y'umuceri umuceri w'umutanzaniya afata akadoro ka litiro 15 k'amavuta afata ikarito ya ntuza ya makaroni afata udufuka 5 twa gahunga noneho njye ndibwira ntubwo wenda
ubwo ari kubimanuza wenda ni ibindi ngibindi ariko se wangiriva ko nyanuka ati turi kugukorera paste nareba nkabona bari kurindi muri mifuka kandi nje ndazi byari rekamba bwire dufite imana idusumbye imbaraga tujye tureka gushinga amazo si duce bugufi icyubahiro kibi cyayo kuko indaro turimo nta nimwe twakwirazamo nagiye kubona mbona bahamageka bya bigorofani basunika ngo kado ngibi byose ngo bishyire muri yantuza mbona barapanze ka kagorofani karuzuye arangije ampa amafaranga 50,000 arambwira ngo rero arambwiye ngo nguhe n'ibihumbi 50,000 yose agiye kuyohereza kuri momopeye kuri mobile money yanjye noneho arangije nabika none se ibyo bintu atarambwiye ngo ngire abaravuze ati atakira telefone ngo muvugane ati paste nuko narimeze janira abana barye bangwe nuko nyine natwe mudusabira umugisha witwa nde ce telefone abayikuyeho ngiye gufata nimero ye ngo nyishire mu yange ndayibura pe ndi imbere y'Imana narayibuze niba n'ubu wenda ashobora kuba ari muri riteraniro ariko simuze nageza mu rugo barimo gusunika na madame ari muri sheri ko atinze amasengesho ko wayishe noneho abona cya kigorofani giparitse mu rugo ibyo bintu se n'ibyo abane n'ibyacu ariko uru nawe disi amafaranga ageze mu 100,000 iyo ahahisha buhoro buhoro nari nyafite se na yacu barari ndaro batazi kandi buta dusoze amasara agiye ngo bava hirya baranye ngo hari aho bageze basanga bagarutse aho batangiriye arababa bati aha ubundi se paruwase ntiyari Nyagatare nose urabona ari nzaduka nyine za mirama na za ntoma urumva ma ngo byose byabaye kimwe rangi ibintu numva bidasobanutse ahubwo uretse kubijemo vuba siko byahoze niko byahoze nese buriya uriye mu Nyagatare rwabagaho ngo ngwiki uretse kuje vuba se ntabwo ururembo rwa Nyagatare rwabagaho kwabagaho ciza bagumu ngumu nese uru rusengero twaje kuruhindurira ibi byuma turi kurugira n'ubundi atanari ururembo ntabwo rwari ururembora rw'umutara hari kuba rutiswe umutara nibyo bishasha babona batangirira ahubwo mu bihagararemo neza hatagira uzitara akagwa yitwaje ibyo atazi mbara ntabwo bari bazi ko bazambuka inyanja we iyo ashatse ntabwo abazi ko azagira icyifuzo cyo kubona umwana itonde indaro uzarara ntazuze ushimire imana aho yaguhaye ushimire imana ibyo yagukoreye kugira ngo n'indaro uzarara utazi izazibanemo nawe hari aho bageze basanga ni ukurya amanu hari aho wagera buriya ibyo ubutunzi bujya bwitera amababa bukagira gute bukaguruka ugasanga wari umubosi ariko wandabira ariko abantu bikige ntuzi ko nanjye nari nsobanutse si wasobanuka none ejo bikagusezera ubutunzi bujya bwitera amababa bukaguruka uwabwirataga agasigara kanuye umudamu washatse ntabwo abazi ko ashobora kugerayo imana ikamwambura uwo yari imuhaye agasigara yitwa madamu mukanya kwige ndera nawe iyo ndaro nayo akayirara ushobora kuba uyu munsi ufite ababyeyi bombi uri kuvuga oke papa atabikoze mama yabikora ariko buriya igihamagara umugore n'umugabo abana bagasigara bemye ntibagire icyo bakora bagasigara bitwa bene nyakwigendera jumenya ko niyo ndaro wayirara bahagurutse batazi indaro bazarara barebaga ikanani bakibagirwa ko hari naho bazagera hari aho bageze banywa amazi abashaririye aho umuntu ashobora kubona atakiri ku kazi ku kwezi atagihembwa nakamana ibi nabyo warabyemeye iyo ndaro nayo barayiraye iyo ndaro
aya muza kandi reka muri kurakara wewe duso ah hari ndaro baraye ariko ndashima Yesu ngo araho bageze basanga muri iyo ndaro hafukuye amahema ya hafukuye amariba amasoko 10 nangahe n'imikindo 70 buri wese aravuga ati Yesu we kajyaro gati ndashima Yesu nange ubuye mbaye akazi buri wese agira umukindo buri wese agira umukindo sha haleluya buri wese agira isoko avomaho reka mbabwire nubwo corona yagize ndashima Imana ko ntawishwe n'inzara buri wese yamufukuriye iribabaho buri wese yaramutabaye n'abatari bagize Imana Imana ishimwe ntawe bashinguye ngo yishwe n'inzara ibafukurira mariba burya kubura umumota ari kuva mba we hangeze se isha warate nka kwigiumi barakubeshiwe mujye mumenya ko moto zaduhenze jumenya karakariba yagufukuriye ureke kwirata eh nanje nabanyonzi tugezweho eh yewe data we nawe nakariba yagufukuriye jushima Yesu ngo nagushimye kuko no kuba ndu umunyonzi warakose warakoze Imana ishimwe baraye indaro batateganyaga kurara ntuzi ko bambutse n'inyanja se mu byo bateguraga ntabwo inyanja bari bazi kwiriho imbere yawe hari amakono udashoboye gukata bene data twaganire nimugoroba dusohoza kugira ngo dusenge Imana namanutse mva mu Kinigi nza Musanze bonimbwa bayirutseho pe bayirutse imbwa isimbukiye imyuzi ni nahantu amazi amanuka nava mu birunga muhita ubwo ninki ni inkora subwo za ruhurura ni nka ruhurura kuko twebwe mu kirunga amanuka amazi amanuka nyine noneho rero iyo mbwira simbuka iriruka bayiruka abasore bayirukaho igeze ku ikoni ryo ku rusengero rwacu irika seriranga igwigaramye bayiciraho bayije noneho nyina urumva narahagaze kugira ngo ntagonga abantu ndi kuba nabagabo birukanze icyo cyabarenze bari kwiruka kuki kumbwa noneho mbonye bayiciye aho ndavani imbwa narinzi ko ntakoni ryayinanira kabisa eh none iragaramye barayica kabisa irarikaze Imana irambwira ngo Gaspari ni karamye ukubonye iyo mbwa ikasi koni rikayinanira akaba ariho bayiciye imbere ya burumwe wese hari ikona badashoboye gukata mu buzima bw'umuntu hari ikona batabashije gukata buriya iyo ugeze ku iseta uretse Yesu gushoboza gukata iryo koni nta kindi ubushoboye gukora iyo ugeze mu bupfakazi uretse Yesu gushoboza gukata iryo koni ngo utazandagara nta kindi wakora iyo ugeze mu bupfubye uretse Yesu gushoboza gukata iryo koni nta kindi wakwimarira iyi miryango ikuvuyeho imbaraga zishize n'akazi bakakwirukanyeho uretse Yesu gushoboza gukata iryo koni bagushungera Imana ishimwe ishoboza abantu gukata amakoni irambwira ngo burya umugabo umwe aba mu gitondo twaganire nabwi yarambwiye ngo uburengo mwahagurutse iwanyu ngo muje no muri iki gihugu kuvuga ubutumwa n'abantu babagabo nkamwe basobanutse ngo muti ngo zanyu ngo muje kuvuga ubutumwa numva Imana irambwira ngo mubwire ngo uwo waba uri we wese nicyo waba uri cyo cyose Imana ikuvuye imbere wa mwara uwo waba uri we wese nicyo waba uri cyo cyose Imana ikuvuye imbere wa mwara kuko imbere yawe umuririmbye hano mu burasirara yaravuze ngo ejo hazaza burya ndawahamenya ejo hazaza naho ibisubizo ndabyemera ariko washobora no kubika ikibazo ejo hawe urahazi none se ejo hanjye nda ko nshimye ko naramutse se nzi ko ejo nzaramuka ko nshimye ko waramutse se uzi ko ejo uzaramuka erega menya ko nabagiye uyu munsi bari bari guteganya ngo umwaka twarawutangiye mu mwanya bazindutse bampamagara ku itorero ryacu ni muri paruwasi ya Rushubi ubwo ni paruwasi ya Nyurubibi ni yacu umudamu yatashe ari kubyara ubwo uyu munsi bari bari kumpamagara batese uratabara ntinge ndi Nyagatare niho nagiye mwivuga butumwa nawe kubunani yarashimye niki cyumweru cyatangiye yashima
none mu mpera zacyo ku munsi wa gatandatu yaraye agiye ejo hazaza burya nta wagira ute nta wahame baraye indaro batari biteze bakubiswe n'imisi batari bazi banyuze mu butayu reka mbabwire bahagurutse yo bazi ko bazagerayo ubutayu burabica hageze yo Yosuwa nande na Kalebu nyamara bahagurutse bazi ko bazabwambuka nshuti y'umusaraba wambaye imyambaro y'urugamba atabaye kwirata ngo uyambu yageze ate atabara ndashima korale yacu yateguye uyu munsi wo gushima Imana tubanze tuyishimire ibyo yakoze tuyishimire ibyo yadukuyeho tuyishimire ububata yadukuyemo tuyishimire inzara yadukijije tuyishimire ko yatwambuye injaba ikatwambika nk'abagabo tuyishimire ko yaduhaye ijambo ikaduha ingonzi ikaduha abagore beza ikaduha abana beza ikaduha abatware beza tuyishimire ko yaduhaye igihugu cyiza tuyishimire ko turi amahoro tuyishimire tuyishimire njewe iyo mbonye umuntu ari kwirata nk'undi afite ishimwe numva mbabaye ugasanga arimo arashingije nta mukobwa wangenda na mani iryo Josu ushinze hari iminsi izakwemeza ntabwo narara ntanywe agacupa barokore mba narabagiye ariko abantu batagira icyo bishira urumva ntacyo biha mani urumva se ushinze ijosi nibyo nabo bahagurutse bashinze amajosi ariko ubutayu burabemeza imbere yawe hari ubutayu buzakwemeza imbere yawe hari aho uzagera uyihamagare ingorane ni ukuyihamagara utaziranye nayo uzi kuyitabaza warayisuzuguye uzi kuyitabaza warayimuje ibiyobyabwenge uzi kuyitabaza uri imbata y'ubusambanyi yaravuze ngo ubwo umubabaro n'uburibwe bizabageraho nibwo bazantakambira nkagira nte nkabihorera ko nigiraga ngo ndakomeye ngifite miliyoni zirindwi kuri banki ngifite iki ndi kubona bigize numvaga nta canyeganyeza ariko korona yasanze nta n'igihumbi mfite ku buzima bwari buhagaze nari kureba he ujye umenya ko iyo mu ijuru ibifite byinshi kuri wowe uramenye ko n'umwuka uhumeka uri mu biganza byayo tugiye kwisengera Imana tugiye gusenga Imana indaro zikuri imbere urazizi chokora abari muri Kristo Yesu haleluya abari muri Kristo Yesu umvise muzari gusenga tumva Yesu ntabwo uburiri bwa gushima hari nabo warekuye ngo batembere kandi bataragushima reka nje kwihimbariza Imana ati mbabyutse ndoga biremera ndaza none haleluya ari gushima nukuri ni herezo ryiza ararifite ni herezo ryiza giza te ararifite afite icyo yirata Imana ishimwe Imana yo mwijuru ikurebye yasanga nawe muziranye mbese imisi mibije wayikanga Yesu mbese imisi mibi kugeza indaro utari witeze zikugezeho wabwira Yesu ngo mana twagize upenueli mushumba wacu abatoye ijambo nimugoro aravuga ngo ushobora kuva hano wananiwe ugahura n'amagambo y'ibicantege ugahura n'abagupinga n'abagira gute ariko ibyo wakoze nibyo bizigisha udashoboye ibyo wakoze nibyo bizakugaburira ugeza aho muzehe hageze usaze neza nk'aba muzehe gakwaye ukicinjira kwa ngo mureke twakire umushumba wacu erega uramenye ko aho tujya ntituhaza ariko iyo mwijuri hazi neza nubwo twirata tukigereye bireye maze gusobanuka ntabwo uza uko uzaba umeze muri 2024 muri 2025 ntabwo uza uko uzaba umeze muri 2030 ntabwo uza uko uzaba umeze ariko iyo mwijuru ibizi cyane icyo nyikundira mureke rero tuyihe icyubahiro twanga icyaha n'igisa nacyo tuyibwire ngo wehe uzi ibyacu tutabizi ukwiye kubaho kandi ikintu Imana yacu yanga icyaha buriya isengesho ry'umunyabyaha ni ikizira kuri cyo icyo Imana ipfa n'abantu ni icyaha ariko ikunda bicisha bugufi
nakandagiye ibangare kandi kumenere umukozi kumurimo niwe data yemera naho nari umugabo ntabwo icya igiri ntabwo igihabwe ntebe kuba utuye muri LCD ziriya nzu z'uducurama muzita uducurama namwe se ziriya ubundi abandi bazita mpande zose urahari mana buriya nubwo waba uri muri mpande zose urahari mana iminsi yagusohoramo nubwo waba uri muri hama cyangwa ramuzini imana yagusohoramo nubwo waba ufite PhD nubwo waba ufite dogitora nubwo waba ufite lisansi cyangwa masters runaka imana ni imana itwara umugabo umugore agasigara yemye ntakome jere baye yagukunze kuturusha nyina batihangane kabisa nose ubundi urarira birangize iki subira mu rugo mama urumva ni imana itwara umugore umugabo ntajye kuyirega kuri ribu ni imana ni imana inyuranye ibihe bikabaho tegekesha ibyo yaremye ijambo ryayo bikemera nabwo niyo ihamagaye umuntu ndarara mu isi irakomeye hejuru yayo nta yindi mana iriyo singurumbimano dufite imana imana ikomeye ishobora gutinda cyangwa ikabanguka nibwo bumana bwayo ishobora kwemera ko ubukwe bwawe buba cyangwa ikabira imita nibwo bumana bwayo ishobora kuguha akazi muri uyu mwaka cyangwa ikabikaretse ikazakugwa muri 2024 nibwo ni imana inyuranye ibihe icyo nyikundira rero ariko uwitabaye ntawamwitambika uwahaye ijambo mana we ararigira iyo iguhaye ijambo ntawari kwaka kandi ikwambuye ijambo ntawari guha nubwo warirwanire rwose njyewe turi kurega wararenganye kandi ari imana yakwambuye ijambo iyo ikwambuye ijambo ntawari iyo iguhaye ijambo ntawari kwaka ahubwo nta cyaha cyatuma ikwambura ijambo utunze naho njye nakwambuye ijambo yari iguhaye ni mutaburi kwigira ite bigenze hari ushaka ko tumusengera mbese kugira ngo avuga tumva Yesu nsanze ari wehe utanga ijambo kandi uwo urihaye ararigira nsanze ari nawe wambura ijambo kuko uwo waryambuye ntawarimuha nsanze kandi imbere yanjye hari indaro nzarara ntazi nziza cyangwa mbi uwiteka kutakugira kandi ejo hanjye ntahazi ejo hanjye hazwi nawe ni nko kugusha nyirabaraza ku nzu mpagurukijwe no kuvuga ngo ibyatuma untererana mu ndaro naba ngezemo nibikurweho njye nawe tube umwe kugire nk'umwami n'umutabazi burya Yosefu yabayeho kuko Imana yari umutabazi we haleluya Saduraka na Meshake babayeho kuko Imana yari umutabazi wabo Daniyeli yasobanuye inzozi kuko Imana yari umutabazi we ese Imana ni umutabazi wawe niba nta kibazo ufitanye nayo wicare uhumure ariko niba ufitanye ikibazo nayo aka kanya avuga ngo Mana ndashaka gukuramo ikibazo hagati yanjye nawe kugira ngo ninguhamagara utazanye mu mutwe ko yaravuze ngo ubwo umubabaro n'uburibwe bizabageraho nibwo muzantakambira nkareba hirya ariko ntizarangara n'intore zayo zitakira ku manywa na nijoro harushaka ko tumusengera warebye neza agasanga hari indaro azarara ataze agasanga hari iminsi zamusaba gutabarwa nayo agasanga ikari cyo gihe cyo gushaka imana agasanga ikari cyo gihe cyo kwihuza nayo kuko Lazaro ntabwo yari amenyanye na Yesu ako kanya Yesu yararaga kwa ba Lazaro akarya kwa ba Lazaro we na Lazaro bari baziranye
ni nayo mpamvu yavuze ngo Lazaro yarasi inshuti yacu Lazaro urumva yari inshuti ye bari baziranye ageze yaravuga ati Lazaro we umva nibutse gahunga twasangiye sohoka Lazaro asohotse ntugire ngo niwe wari muri icyo gituro wenyine abana baravuze bati Yesu uriya ni mame nawe yapfuye ejo bundi muduye dutana tumva we kado utamenyera Lazaro yafashe umwanya wo kwiyiriza Lazaro yihanye cyaha nitsa nacyo Lazaro yagize akanya ko kunshima afata akanya afata ku mafaranga yaravuga ngo iri ni ituro ryishimwe aya nayo ndakiza abashitsi aya nayo kugira ngo igiterane kigende neza kado ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi ntwarane zibugishamo imbaraga tok kado gatariko Yesu manza nawe urobanuraga ku butoni Yesu arekada yaravuze ngo menye izanje ahubwo nazo zikamenya kandi izanje ziyazumva ijwi ryanje izanje ziravuga nkazimenya ariko nanjye navuga zikagira gitsite zikamenya ko ari njye uri kuvugana nazo kado utagera ngo ibyacu ni ugutera waraza burya mucyari hari mwibanga koko mucyari hari mwibanga icyo cyari cyaritswe na gihangange kandi muri we hari izo neza zamani ibyo biriri mu bya zamani bireke turi muri vision nabire haguruka tugusengere ubwire Yesu ngo mpagurukijwe natewe ubwoba n'indaro nshobora kuzarara ntazi abashaka ko tubasengera ni bande twarangije oh Imana ibaho umugisha mpaguruke dusenge Imana mpaguruke inshuti ubwire Yesu ngo Yesu ndacyafite imyaka mikeya kandi sinzi igihe nzamara mu isi isi yampinduka ubamba isi ntakurura isi ibaga nta kinya isi yakugira uko ishaka isi yakubaza uko ishaka ariko iyo ufite Kristo nk'umurengezi n'umutabazi wawe ntacyo uzaba mutambuke muze tubasengere wewe usigaye wicaye oh Imana igushoboze Yesu ntabwo Yesu yaba yarakubwiye ko agataba ari ngombwa mu buzima ngo ube ariko wubatseho ntabwo Yesu yaba yarakubwiye ko guca umugore wawe inyuma hari umugisha ntabwo Yesu yaba yarakubwiye ko guca umugabo wawe inyuma azabiguhembera Yesu yaravuze ngo turwanye shitani nawe azagira ate azaduhunga twegera Imana nayo izagira ite izatwegera mbabajwe nuko usigaye wicaye n'ibibazo byawe umuntu ukiraguza kweri umuntu ukijya mu barangi kweri urabona indaru zakata indaru zarara zizapfa kukorohera wakagombye kubwira Yesu ngo Yesu hejuru yawe nta yindi Imana ihari ntabwo impigi zirusha ukuboko kwe gukomera ntabwo ayayayayaya mbabajwe nuko wasigaye wicaye kweri umwana w'umusore nkawe agendanaga huka inyamaswa ngo barambwiye ngo akanaga huka intare nta amavuta y'intare ngo ntawangira ngo ntabwo amavuta y'intare arusha imbaraga z'Imana gukomera ahubwo se ninde wakubwiye ko ari n'amavuta y'intare yayacunze mu kihe gisabo ayayayaya ye mu barozi bariho papa yari umuruzi ariko yapfuye umucengezi yamukubize isasu rimwe papa araguruka nyobegwe yagiye nagiye kubona mbona utuvungukira tw'umutwe we turi kungwaho ku ikote kandi yatitizaga abantu ushaho ari kubaroga amahembe wari wagira ngo yarabaremye iyi Imana itaragufata ugira ngo urakomeye Imana itarakunyeganyeza ugira ngo ntiwanyeganyega dushaka uwiteka bigishoboka kwabonwa tumwambaza kiri bugufi umunyabyaha reka ingeso ze buri igihe uwiteka azagufatira nje na mushiki wanjye mama yatekaga umutsima mu nkono noneho twava kwiga tukumva zirimo zirahagata mu nkono tukana gakoko buho tukazipfundikirira akagenda agacumuriro nanye ngaterura agatebe agakono ngashira hehe ku mashyiga tukagereka hibuye inkoni itarafata ukumva zongeye guharagata kuko zitazi ibyabaye ariko iki inkoni irimo kugenda irashyuha ukumva zitangiye kumenya ko ibibazo byabaye inkoni yabaye imaze gushuha zikiruka kwanza
ariko zigasanga aho gusohokana hageze hate harapfundiki zapfaga zose nta nimwe iducitse iyo uri kwigaragambya imbere y'Imana kandi umeze uri mu gakono kayo isaha yose yagufata yagutwika dushaka uyiteka bigisho nyakwaho mushu mwadusengera mugasengera abakozi b'Imana nsanze ari weho kwizerwa nsanze ari weho kwiringirwa ubusore bwanje hari ikoni nakata nkazapfira ubukumi bwanje utambaye hafi na mwara niyo mpamu nkuje imbere ngo mbabarire ibyaha nibisa nabyo adufate umwanya dusenga Imana uri nawe uca bugufi tira bugufi Imana yakubumbye yakubumbye igufiteho n'umubasha nanga muri hano mucire bugufi Imana hari gitumye uhaguruka hari ikintu Imana yaganiye n'umutima wawe ugira icyo ubwira Imana urahantu uri icyo ubwira Imana tugiye kugusengera ariko nawe umutima wawe ukingure tugiye gusenga Mana ishobora byose sengeye ababene data bapfukamye aha barahagurutse hari ibyo bigeragerejebo ubwabo bwazabo n'ubwenge bwabo ariko babonye ntacyo bashobora batagufite bagerageje n'izindi mbaraga no kwirwandira mwami byo bagendeyemo byose icyaha bakoze kimwe cyangwa byinshi nibisa nabyo kano kanya bemeye gucira bugufi mwami Imana yacu turakwinginze kugira ngo bababarire bababarire igitone kinini bakoze bababarire ko imitima yabo bayihaye ingingo zabo bazihaye Satani bababarire kuko bemeye kubana n'umwijima umwijima uraza buzura imitima yawo bafite ukuntu bagiye kureba mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ngo bahindure muri kano kanya imbabazi zawe zibabeho mwami Imana yacu turabasengeye kugira ngo imitima yabo yibohore yibohore ingo yiziboshye ingo yizicyaha n'igisa n'icyaha bababarire bababarire kandi mwami Imana yacu imbabazi zawe nizeza kuri bo bari bwumve mwami Imana yacu amahoro aguturutseho mwami Imana yacu byashoboka yuko hari abari barakumenye ariko bongera gusubira mu mwijima bongera kukubamba ubwa kabiri byashoboka yuko hari abatarigeze bakumenya bakeneye gukizwa ari ubwa mbere bakakwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo bafite ibindi biringiraga ariko kano kanya bidafatika bafata bikarekura bigacika ugufasheho Uwiteka we ugufasheho ukwiringiye uzamurinda abamahoro masa kuko akwiringiye mana rero byiningiro byabo niba byubakiye kuri bo twagushimira kuba babariye twagushimira kubwo mwami Imana yacu kubwo bumva bahinduye icyerekezo kubwuko bumvise batari kumwe nawe hari ikoni bagashaka kuguhamagara nyamara batari kumwe nawe mwami Imana yacu bakigucira bugufi dusengeye ejo habo dusengeye urugendo rwabo twasenze kugira ngo babumwe nawe nibaguhamagara witabe kandi barinde gusubira mu byo wanga barinde gusubira mu mirimo y'umwijima barinde gusubira mu cyaha n'igisa n'icyaha barinde mwami Imana yacu wo wahamagara muri bo azakwitabe Imana yawe ivuze bazakwitabe ndagushimira ko ubagiriye neza kandi ubakiriye kuba babariye kandi ubahambitse imbaraga batangije urugendo utareba inyuma ruguhanga hamaso ubuzima bwawe bwose urakoze cyane mwami Imana ko mbisusenga kwacu komeza kwesha icyubahiro tubusaje Imana mu izina rya Yesu